za umukoraho ku kibero se wenda umukoraho mu misatsi se wenda ukanamanuka wanakoramo nyine no mu mabere ku mabere burya barayawe ukanakora no kukanuze kukamukuka ibere ushobora no kumanuka ugakora ku bintu kwambwira ati si ibintu byanjye byiwe bite ibintu nk'ibyo ngibyo utuntu n'utwungu tuba turi aho ngaho ariko basi byibura ndabasuje cyane kandi mbifuriza ibihe byiza nshuti z'Imana aho muri hose nizeye ko meze neza rero cyane nk'uko musanzwe mubizi tubigisha zino nyigisho zijyanye no mu buriri cyangwa se no mu rugo ariko nanone ntago bitubuze ko twavangamo n'ijambo ry'Imana kubera ko hari byinshi bidufasha kuba twahindura imyumvire tuba dufite yo kwita abantu abanyabyaha cyangwa se yo kwita umuntu ngo wowe ngo Imana izaguhana wowe zizakugira iki wowe zizagukora ibiki koko ndabura ubushize nigeze gushwana n'umuntu kuri Fibi twadupfuye iki yarambwiye ati Brenda ihane rwose urakaze Brenda ihane Imana rwose izagutwika n'izakubabare kandi kirarangiye barimbura ndavuga ati niko se okay nenda reka twemere ko ndi umunyabyaha ndanango mbihakana ndi umunyabyaha wowe uri igiki wowe uri igiki eh wowe uri igiki agusubiza ngo iki ndi umukirano eh we ntenda senga nge ndi nge uzi aho nsengera hariho so rero arya abantu bashobora ko tubona gutya kugira ngo ntidusenga ntituzi Imana nta n'umuntu buriya wenda cyeka pastor nawaki ariko nzi neza ko nange mu mutima wanje no mu buzima busanzwe nzi Imana ndetse na cyane kuruta uko uwe wese ankurikiye none aha ngaha abitekereza nzi Imana kandi nzi n'agaciro kabayo ndetse n'agaciro k'Imana ndetse n'umugambi n'ibiki byose icyo gihe rero ni story ndende ntabwo ibyo najya kubisubiramo ariko mbere y'uko ucira urubanza Brenda banze umenye wowe Imana ikuvuga hiki wowe urizi wowe Imana yaragusezeranyije akubwira ati nzaguhijura kuko ibyo ukora ari byiza hari igihe ushobora kuba ibyo urimo urakora none aha ngaha ari byo unyereka mu gihe nk'umuntu ariko Imana ukikubona bitandukanye n'uko nanjye nkubona siko bimeze umutima w'umuntu ni mugari umutima w'umuntu ubitse byinshi kuko hari igihe ushobora kubitekereza ntubikore ariko wabitekereza utabikora n'ubundi Imana ikifata nk'uko biri ubwo rero nshatse kuvuga ngo ntukarebe umuntu ngo umucire urubanza niba ufite ubwenge so reka twikomereze twige kuba uburyo wateguramo umugore noneho sasa murabyuka rero mu kiganiro cy'ubushize twarebe hamwe uburyo ushobora guteguramo umugabo ariko uyu munsi noneho tujye kurebera hamwe uburyo wateguramo umugore wawe ndetse akaryoherwa akamererwa neza impamvu y'inyigisho tuyizanye nuko akenshi na kenshi ibintu byarangiritse shuti yanjye usanga nk'umugore nk'umugabo n'umugore iyo bari mu rugo usanga kenshi na kenshi umugabo atita ku mugore we ngo amutegure akaza agahita yurira ariko najya nkubwiza ukuri ibyo biri mu bintu biri guca urukundo ibyo biri mu bintu biri kwangiriza mbese nyine ugasanga byapfuye byarangiye tu urukundo rugenda rugushiramo kandi biturutse muri ubwo buryo rero ikintu cya mbere basi byibura iyo mumaze kubana n'umugabo wawe n'umugore musa nkaho mugenda muhararukana ibyo bintu ndi kuvuga bibaho cyane muraharukanwa pe abantu benshi ugasanga aho mwivumburanye kandi munari kumwe ariko kandi nyine ukihangana bishatse kuvuga ngo haraho ugiye kumva imbaraga zo kumutegura ntazo ufite ariko basi byibura iyo wambaye iyo wiyambuye ubusa n'umugore wa kiyambura ubusa niyo mpamvu tubabwira ngo umugore n'umugabo mubana mu buzima busanzwe bwa buri munsi ntabwo ukwiriye kujya kuryama ngo wambare nakara kantu tuvuga ngo turakambara karobe ko mu ijoro ntabwo tudukuriye kukambara iyo umugore n'umugabo ubukuriye bwashyira ari ku ruhande kugira ngo mutsugiye nko kwihagarika n'ibiki ushobora gutuga kubitamo ariko ubundi ntabwo ukwiriye kukambara ubwo bagukuramo ikariso amasuti imyenda ibintu byose ukabikuramo ndetse nawe umugabo ugakuramo byose n'amasengeri ukaryama noneho rero aho bizaza muri cyagi cyo kuvuga ngo ntabwo ukifite imbaraga zo kumutegura n'ibiki hari ukuntu mwegera utambaye gusa kuko wabishatse ukamwihorera ariko ugasa nkaho uyimurambika ku gitsina hejuru tuvuga hari ukuntu umugore ugati se wamfumba si ibyo byonyine gusa ukamwereka ko ntara gahunda ufite noneho warangiza ugasa nk'uyimwegerezaho neza igasa nk'iyitungaho neza hari kuri rugongo ukamwihorera ukamuganiriza ariko uko umuganiriza usa nkaho wisunikaho gake gasa nk'iy'umujomba ukongera ugasa nk'uwirekura nanone ukongera ukituriza akavuga ati se amakuru bimeze bite atariko se buriya sheri buriya business tuzayikomeze
cyase buriya gutya na gutya n'umurajijisha ase buriya buriya barabana tu cya kigo ari kwigaho ariko kajya gutya kongera kajombo umugore niko ari kugenda ashiriramo warangizwa mwita ko nawe iyo gahunda ntani ufite muri gahunda so ubwo ati wenda kwijijisha ugasa nkongera ugasa nkuyivanaho ugasa nkuwigira ku ruhande ukongera ukagaruka ukongera ukagaruka ukagira ute ukongeruka ubese ukabigenza gutyo ariko mwiganirira mwibereye muri izo situation zimeze gutyo ariko nanone ntabwo bivuze ko buri utari kumutegura kuko hari ikintu uri kumubikamo muri we hari ikintu uri kumubikamo kidasanzwe we atagize gute atazi urumva akagenda uko igenda imukoraho agenda sa ajya muri mudukurushu ko wenda waza kumutegura ufata kukabere ufata kugitsina ufata hehe ufite izo pressure zo kwihuta bishatse kuvuga ngo rero byanga byakunda iyo ubikoze muri ubwo buryo arishima kandi akamererwa neza cyane rero uzasanga keshi na keshi impamvu ngiye mbigishije iyo nzira nuko abagore n'abagabo iyo babana inshuro nyinshi ibyo bintu bigeraho bikabashiramo niba twabyita ko ari urukundo rukiya rusigara niba twabyita ibirango namenye inyito yabyo ariko wenda nzayibazanira iyo nyito ariko bishatse kuvuga ngo byanga byakunda iyo bigenda bibashiramo haba hari impamvu ituma bibashiramo iyo bigenda bibashiramo haba hari impamvu ituma bigenda bibashiramo nkaba rero nabasha kubabwira ngo nibona umugore wawe ibyo bintu byaramubayeho akaba atabasha kuba yabona ubwisanzure muri wowe ngako agukoreho cyase wowe umukoreho uzajya ubigenza gutyo use nkaho uri kumubese uri kumugira gutyo umuganiriza kumbe yagize gute hari icyo uri gushaka kumugezaho noneho hari n'igishobora kutambwira ati mfumbata akaba ari kureba inyuma uragenda ukamwegera ukamufumbata umuhereye inyuma gusa iyo iri kumukoraho iyo ari kuyumva hari impinduka mu buzima bwiwe hari iki hari n'ukuntu ushobora kujya gutya ukazamuraho akaboko ukijijishwa ko nko kukamukoho gakeya nk'amasegonda ugahita wongera ukabireka mbese ukamwereka ko ibintu bitabiri mubi kandi ubirimo bikaba byatuma ugenda urushaho kuba wakunda nacya se wanoza umwano mwiza n'umugore wawe rero abagore benshi impamvu inyigisho twatuyizanye nuko abagore benshi bagiye bazana icyo kibazo cyo kuvuga ngo ntago tugitegurwa ntitukitabwaho mu ngo zacu dusigaye tumeze nk'ikisi sinzi ikintu nyine dusigaye tumeze nk'amatungo umugabo araza agahita yurira direct kandi burya ntago ari byiza ko umugabo agomba kuzanga ite yurira umugore wiwe ako kanya kandi yakabaye abasha kuba yumva ko ari umugore we kandi akamwitaho akamunogereza serivisi ziwe so rero abantu mwese mudukurikira nizere ko muba muri kubyumva ndetse na cyane kandi muba mugiye guhindura ingamba muba musanzwe mufite mu buzima bwanyu bwa buri munsi rero no kuvuga ngo ushobora kutanabigenza gutyo wenda mwa muri nko muri salo mubona wenda abana batari kubareba baryamye kuko burya hari ibintu byinshi tutagomba gukora ngo twereke abana ntabwo tuba tugomba kubibereka hari ibintu byinshi tutagomba kutabibereka ni ukuvuga ngo rero imaze kubona baryamye muri mwibere mwenyine muri salo ushobora kugenda ugahaguruka aho wari wicaye ukagenda ukamwegera ukamuganiriza umukoraho ku kibero se wenda umukoraho mu misatsi se wenda ukanamanuka wanakoramo nyine no mu mabere kuko amabere burya bari ayawe ukanakora no ku kanuze ku kamuko k'ibere ushobora no kumanuka ugakora ku bintu ukamubwira ati si ibintu byanjye byiriwe bite ibintu nk'ibyo ngibyo utuntu nk'utwo tuba turi aho ngaho ariko basi byibura ukagerageza gusigasira umubano mwiza ufitanye n'umugabo wawe cyangwa se n'umugore wawe kubera ko akeshi ni iki kintu uba waramushakiye ntabwo waramushatse kugira ngo umubabaze umufate uko atari utume wenda wenda gutekerezaho cyane huya ubukwiriye kumufata uko ari ndetse ukanamukunda ukanamukundwa akaza cyane bishatse kuvuga ngo rero byanga byakunda mamugomba gufatikanya muri ubwo buzima ndetse nawe mugore niba ubona ko umugabo arimo gushotora ko uko ushoboye bikuzemo ariko narengiye gusoza hari akantu ntarengiye kubabwira buriya nk'uko musanzwe mubizi abagore bari mu maunapu bajya bakunda gutinda
bese kugurumana tuvuge wenda bajya batinda kuba bagira ubushake mu bonano mpuzabitsina ugasanga ubushake bwabo ni bukeya rero bishatse kuvuga ngo yari ubushake bukeya hari n'uburyo kwa kundi kwa mbere abanje kuvuga ufata igitsina cyawe y'umugabo ukakijumba kuri rugongo y'umugore wawe hariya hantu hari ubundi haba amashanyarazi ya nyuma y'umugore twemeze umugore atakiye hari ahantu uzamenye ko byapfuye byararangiye byaranahoza hari ni ukuvuga ngo iyo uyijombaguraho unakora kuri rukunze ko kukamuko k'ibere ryiwe bituma aza muri mudu vuba kuruta uko wajya gufatafata utabikoze muri ubwo buryo so rero bishatse kuvuga ngo niba ugiye kubikora gutyo hari byinshi ugiye gufasha umugore wawe ndetse hari byinshi umugore wawe nawe agiye kugufashamo ndetse harimo no gucana inyuma ibyo bintu mugiye kubyirinda kuko akesha hari igihe umuntu agenda agwa guca inyuma bitewe n'uko hari ibyo adaheruka cyangwa se yarakumbuye reka rero mbifuriza ibihe byiza kandi Imana ikomeze ibampere umugisha akazi kose ukora burya si umunyagara agapfa kwa kagutunze bye rero bye bye.